Twigire mu nzu, ahubwo ndabona biri no gutinda. Ni kazi. Rekana Aho, umusore nkanjye mba ndende nk'izase, urabona nta kintu nakumarira. Karibu, karibu. Nta kibazo. Ah, Nkoze ku kibuno. Ku kibuno nakuriho nyine, turebe koraho ushaka. Afande, uburaya ku mugore wanjye? Reka, reka. Ushaka kumenya uburyo ikibazo cyatangiye. Afande, ariko ibi bintu ni ihohoterwa, ni ukuri kw'Imana. Cyane, ibintu gake, dukora iperereza ko dukora. Uburaya mu rugo rwanjye, afande. Tugendera ku mategeko, humura, ntabwo ushaka ko bikemuka. Humura, tuza, tuza, agabanya umujinya. Akazuba, ushaka ubutabera bwimbitse. Ukomere cyane. Ndabona warakeye. Ariko bwoba na n'ubu uracyagira irari. Nari nzi ko ubwo washatse byagushijemo. Mbwira nawe ibyo umbwire ngo ibyo gushaka ato sha, hari ukuntu umuntu ashaka ukagira ngo akarutwa nuko yanabireka. None akagore kanjye karananutse, ni urubaho, ubundi wagira ngo ni nk'iho bafashe baryamye ishashi ryigendera. Iryo ni irari. Ntabwo ari ahubwo. Iki windeba. Ahubwo reka nigendere. Ugiye he? Ndihuta, ngiye guhaha. Njye guhaha Gura iki? ifu y'igikoma. Njye gura ifu y'igikoma? Ngaho nyumvira, ifu y'igikoma se nta kuntu ifu y'igikoma njye mba mfite amafaranga, ubwo wasanga ari nk'ikiro wari ugiye kugura nk'ibiro 5 mba mfite. Ibibazo byinshi, reka nigendere. Ntabwo hari umuntu utuma se tukajya tuba twiganirira, tukajya no mu rugo, nk'abantu bashobora kutubona turi hano bashobora kugira ngo twanasaze n'ibiki. Kugira ngo tujye mu rugo gukora iki? Tube tuganira, nta kibazo, nase niba ubizi ko twari inshuti. Tuganira. Ubwoba, mvanaho irari ryawe. Mvanaho irari ryawe, mfite umugabo. Ubwo reka tuganire mu mugabo bashaka enda hano. God have mercy. Yego rata, mabuja wanjye, bashaka kuntuma agakiza. Dushaka gutuma ukumva hariya ruguru kwa Jacques Claude, urahazi? Ndahazi, narebe. Urasa hari ifu nziza, baza nk'ibiro bingahe sira? N'agafuka Rata ka mabuja soso. wanjye nawe wanjye. Agafuka ka soso. Ka 25. Nta kibazo, wowe genda, ukumva baguha agafuka ka sosoma, ukumva amafaranga ntacyo, wowe barakubwira ibiciro, urampamagara igiciro, rukanka nushaka unatinde, nta kibazo. Rata boss wanjye. Nushaka utinde, ntari nose ubwo ntabwo bikemutse ra, nta kibazo, n'ubundi niba wari ugiye twakwisubirayo. Usigaye urya ibiki? Ariko menya umwe agakoma byo ndabona. Mba nanyweye igikoma reka. Hindukira turebe. Imana, kibona ni icyawe. Iyi, cyane. Ntabwo wari uherutse. Ariko se umugabo waraharira? Nta n'uhari. Ntawe? Ntawe uhari pe. Umugabo wawe ntawe uhari? Ntawe uhari. Ga, ariko se buriya nawe rero nawe urisondeka, buriya aka kagabo kangana kuriya, buriya mwagiye gushakana bigenze bite? Aturekana no kwiyandika. Uramwihorera. Hano nuno mutinda we. Kamanano buriya kaba kazi n'iki n'iki. Nawe uri bogare rero. Nge ubu mbona se banje naho abaranzi nge nge. Uri kurya ibiki? Ubwo uri kuwurinda twe twigira mu rugo rwawe, ubwo ubona abantu ndabizi nka biriya biba bite wabona kibanga. Ntabwo ngo umugabo yagiye hera? Yagiye mu kiyede, ntawe uhari. Ikiyede nyamara ntarwasaba izi twataramye ikiyede. Kiyede nyine. Mu kiyede, ariko uvuna muheto nka buriya bugukura abana beza hehe ko? Sha, ibyo byihorere. Nka buriya kagufatishije gute kumenya waba ufite uburozi? Buriya bagabo bafite uburozi, izina ry'Imana. Byihorere. Mana yanjye we, kabiri ndebe muri njyewe hari ukuntu mba mfite amafaranga, ukumva hari akantu kakubwiye ukure yewe, mba mfite amafaranga, ubundi nziba nka ziriya ziba zirimo. Mana yanjye we, ahubwo twigire mu nzu, ahubwo tubona biri no gutinda. Ni karibu, ni karibu. Wowe, umusore nkanjye mba ndende nk'izase, urabona nta kintu nakumarira. Karibu, karibu. Nta kibazo. God have mercy. Sha. Abashasi bararira. Makuru meza kabisa, murabaza iki hano? Babuja ari he? Ako se si wowe bwobara. Winibara kuzambwira icyo ushaka ngo umushakira akubwire. Wakema babuja akaza ukareka kuvuga ibigambo nk'ibyo ngibyo. Kabwebwe nkuru ndi maberando. Ibigo gigibi bijya bibura bintera umwaka. Sikumara undi hano nabi. Abwiye mabuja akaza nkamukura urundi vipi. Waruhuwe nahita nkugubanya. Bire kano kagabo. Icyo twangonze mubwira. Icazwe. Mubwira ze sha. Ay, abana kara kagabo karanira amagambo ra. Komera mabuja. Bimeze bite se? Meze neza. Umugabo wawe yagiye he? Nawe uhari. Arararara, naze umubwire ngo nabonye akazi ajya ndangira akazi sinagenda namurangiye akazi dushobora kuhakora nk'amezi 8 cyangwa 9 Ndamubwira ngaho ugenda. cyangwa umwaka. Umva se wowe mubwire nyine, banza mvise wowe mubwire akihagera aze kundeba tujye mu kazi. Ndamubwira ngaho ugenda. Umubwire. Ndamubwira. Umubwire. Ndamubwira genda. Edi. Cha fresh man. Shalom amahoro kabisa. Mvuye iwawe ndakubura man. Hanyuma nkavuye mu bana ureba se man. Ay. Umva se. Hari akazi nabonye amezi 2 cyangwa 8. Man ubu nari nzi iki kiraka cyarangiye man ngiye gushoma. Ay. Shambara akazi nabonye umva se. Jamani, mvuye iwawe ndakubura ariko hari ibintu mbonye man. Dore b'iki gihe ugakamana nyagana. Nkimara gukomanga gutya nje kukureba. Byageze bite se? Nje kukureba nyine ngo nkurabura ako kazi man. Cyakora nabo nasohotse urugabo n'ibikaruvate n'ibikweto bireba hejuru. Abati se nibikira ariko nyine ntabwo nigeze Uretse uvuze hasohotse uruntu rw'urugabo n'ibikaruvate n'ibintu by'ibikweto. se man abajama b'iki gihe man. Banza sumve man, man ntabwo ndi kukubeshya man bro. Noneho kirasohoka yenda kibwira ati se mabuja hano ari he, kimbwirana nabi byatatu. Banza umve man, wewe wisara Umugabo man mu nzu yanjye man. Umuntu w'umugabo Inzu bro, yanjye niyubakiye man. Umuntu w'umugabo man arangije. Ntabwo nari kumbeshya man uri kugira ngo. Wapi man, ntabwo ndi kukubeshya kandi uyu musani ngo ndi kumubeshya noneho nyumvira man. Banza se wumve, banza wumve man, banza nkurabure boro zatanje njye turajyana nta ribi. Urumva? Turajyana. Turajyana nta kibazo. Uretse man, uretse man. Umva se banze, umva se banze sinyumve man. Man banze nyumve. Umva se umva nyine mubwire man. Nyine namashe gukomanga. Oya tugende man. Tugende. Cyangwa Edi, utazi ko kubera. Unagiye man, umugore wawe nawe ngo wagiye ngo mu kazi ngo wagiye kwa ariko boteneza ahubwo tujyane urebe ibyo ari byo ndakaswira. Kasongo yeye Mumbali nanga Kasongo mbona wewe Songa libala ubo yeye Kasongo mbona wewe God Igihe cyose asohokeye ibaze mani ko ibaze icyenda ukuntu kivuna mani mukate zibura ugitongo yambaye kirenda kuresha n'izuba. Nayibaze ndagasa. Imana ngo noneho afite imigozi ku mutwe ndakata amurezi Ukuntu mba nambaye. n'urupantaro rw'umweru. Reba ukuntu mbasa mwana. Ukuntu Reba nanditse ngo ukuntu mba nambaye ndumwiribi sha. Reba oya si ubundi watunga umugore nk'urareba ipantaro aba wambaye. Ase mwana nawe ntugakabye mwana. Nagiye imana njye narabikubwiye ariko ujya gushaka uriya mugore. Oya ariko rera. Aho usohokeye urambona mwana. Reba hano umupira ngo uriya mugore wowe ntabwo koko byava. Sinagiye imana njye narabikubwiye ujya gushaka uriya mugore. Uriya mwana urajya kumugaburira ifu y'amasaka. Ndyamye ku gitanda cyanjye mwana. Niguriye amafaranga yanjye mwana. Vuga ati ibishara byawe igitanda si wowe wagura igitanda. Vuga ati ibishara byawe. Cyane njya gushaka umugore ngomba gushaka umugore ufite ukuguru kumwe n'ijisho rimwe. Wowe wajya gushaka umugore umeze kuriya uracyakora ikindi. Reba icyenda ucyambaye urakimanuje umwana wagira ngo asohotse kaminuza. Abayede tuzapese wa mbwa. Abayede muzapese. Reba ibipantaro uba wambaye umugore ufite imyenda imeze kuriya. Mbikubwira Oya nzajya nzajya se ko n'ubundi. Nzajya nza niko. Jari. Nzajya nza njye. Aya, aya. Kasongo Ndabivuga hasi, nabikubwira ngo nayanjye, ngo nay'abantu, ngo ni amagambo yanjye. Simwifatiye. Kasongo mbona Na wewe. Nyagasani. None urangizwa Songa libala. Oye. Urangizwa n'iki? Atanaducika. Kasongo mbona wewe. Mbona wewe. Mobali nanga. Izina ry'Imana kabanze mbikubwira, ariko abikubwiye iki? Dore nawe. Mana Nyagasani we! Nkagenda ngaturagura, ndi gukora, ndi guterura ikarayi, nyura guterura amatafari, nawe uri kwirirwa usambanira mu Ririya buye wari urimo ra. Niko mada, none ibi ni ibiki? Noneho ibi ni ibiki? Izina ry'Imana, ngiye kabanze nkubwire, njyewe ndi kumva aka kagabo, njyewe nubwo umugore atari uwanjye, njyewe numva kano kagabo, man, njyewe twana. N'ubundi barakubeshya, ibi ni ibiki? Ibigambo wambwiraga. Ibi ni ibiki? Oya, ibi ntabwo nabyihanganira rwose. Ibigambo, man. Hanze mpamagara afande. Uniga bwishyura direct, man, itambike, man. How are you, Man, abagore bacu ubundi vipi wo harya ubundi vipi zawe wowe? Reka mpamagare. Man, icyo kaniga bari karabamaze, man, ahubwo niga karabamaze, man. How are you? Sha, man, kano kaniga katumariye abagore. Zina ry'Imana, bakabanza bagura, man, kuri bukire akaniga wowe bundi hawe. Afande. Amagara. Tuvugane. Njyewe umugabo yanyinjiriye mu rugo, ewa. Kasongo yeye. Sanze we n'umugore wanjye baryamye ku gitanda cyanjye. Nkawe ubundi vipi? Rwose Kasongo mbona wewe. Ku bagore Songa b'abantu libala. umuntu agatuneka ukajya mu kirere, reba iyo myenda ukuntu yamucikiye, ukazanira uwo Kasongo musirimu. mbona wewe. Man, ibyo ngibyo, man, wowe. Mbona wewe. Mobali nanga. Afande, ndamubwira. Iki kibazo hano habaye iki? Kuki baduhamagaye cyane? Hano byagenze ute? Afande, njyewe mfite ikibazo. Hano habaye iki? Uyu mugabo anyinjiriye mu rugo. Uyu si ibidireti koresha. Banyita bwoba. Bakwita bwoba? Warabyiyemeje? Hanyuma uwo mwari muri kumwe ari he? Hmm? Nakwegereje, nakwegereje sha, nakwegereje vuba vuba. Sinshaka umuntu uvugiramo. Ceceka aho ngaho. Yego, tugendane neza. Nakwegereye. Wari kumwe n'uyu muntu, umugore w'abandi. Wiyemeje kutazana iwawe, urashaka kwinjira ingo z'abandi. Yego. Ehe, dore ni amahoro. Izi ni nkoni sha, kugira ngo ikibazo kigende neza. Babarira, ntabwo nzongera. Abaziba kwa Yesu, zazisabe Yesu sha. Babarira, ndagacika izosi. Ryamaze rivaho, ngo rikwiye no kuvaho. Sinzi impamvu rikiriho. Kurushya ibibazo. Ni uyu wabiteye njye. Yabiteye ute? Yabiteye gute sha? Ndashaka ko dukora iperereza mu buryo butuje, akavuyo. Yes. Yusufani. Okay, uko dukora, uko tubayeho. Hanyuma byagenze gute wowe kugira ngo winjire umuntu w'abandi? Byagenze gute? Gira vuba vuba, ntabyo gutonora inzara ahangaha. Ukaraze n'imisatsi, uri umusirimu, ntushaka guhinga, ntushaka gukora. Ni uyu wabitangiye. Yabitangiye ute? Ndagerageza uzamura ijwi, zamura ijwi, zamura ijwi ryari, rizamuka hejuru. Byatangiye gute? Mwahuye gute? Ndashaka gukora iperereza. Tenda muhaguruke, muhaguruke mwebwe babiri, mwebwe mwe mutuje. Turashaka gukora iperereza mu buryo bwimbitse. Jesi, nta kavuyo kagomba kubamo. Yes. Hanyuma ndi kwibaza ikindi kintu kimwe. Byagenze gute sha? Byagenze gute? Nyine ukuntu byagenze. Ndakubajije wowe. Wowe ndakubajije sha. Wapa, fande. Ndakubajije wowe. Wapa, fande, ntabwo ari njye wari ubajije. Ari njye nawe, ikigoryi nini? Ikigoryi ni njye wa fande. Urituka wowe, wowe urituka sha, nta soni ufite? Hmm? Ndashaka gukora iperereza neza umenye iki kibazo cyatangiriye naho cyahereye. Hanyuma byatangiye gute? Tubwire wowe, byatangiye gute? Kandi uzamura ijwi cyane kuba wariye. Yego. Nyine twahuye. Wowe uruvuge cyane. Ankura. Bikore nyine turebe. Mubwira bikore turebe. Bikoreho turebe. Ntabwo ukoreho turebe uko yabikoze. Koresha kuri n'utira wowe. Hanyuma nyuma yuko gukoraho hakurikiyeho ikindi kintu. Mbwa ngo ndi mwiza. Nabikubwire. Ubwire. Uri mwiza. Hakurikiraho iki? Hakurikiraho iki? Urambwira ngo tujye mu rugo. Ujye mu rugo. Icyakurikiyeho kiri ni iki? Nyuma yuko mwageze mu rugo mwakurikijeho ibindi bintu. Yankoze ku kibuno. Ku kibuno. Nakurwa nyine turebe. Kora aho ushaka. Afande, ubuhaye ku mugore wanjye? Reka, reka afande, ariko ibyo bintu ni ihohoterwa, ni ukuri kw'Imana. Jyana ibintu gake, dukora iperereza. Ku mategeko, humura. Bagushaka ubikemuka. Humura, tuza. Tuza, gabanya umujinya akazuba. Ushaka ubutabera bwimbitse. Humura, urarenganurwa. Mukoreho ushaka. Kora ku kibuno ndebe uko nabikoze. Sha, wintinze. Nuko wamukozeho. Yego, hakurikiyeho ikindi kintu. Uri kudutinza, mugire vuba vuba. Musanze twambaye ubusa. Yambaye ubusa. Mwana hoberanye, muhobere nyine, muhobere sha. Muhobere turebe. Nuko mwahoberanye. Humura. Bisa nuko turi kurikora, nuko mwahoberanye. Hakurikiyeho ikindi kintu. Uri kuntinza, mugire vuba vuba. Ntacyo. Iki kindi maderede we. Urantinza wowe, ndakutimbura. Nyine twahise tubigira nyine. Mugira gute? Dikore turebe. Tujya tugira iby'abantu bakuru bajya bagira. Uracyantinzaho. Kumfatira inkoni. Tujye. Shaka kumfatira inkoni. Oya, ntabwo nayikoze afana. Shaka kumfatira inkoni. Wajyanye gute? Nyine. Humura. Ya si wowe wambwiye wowe. Mubikore turebe. Mugire vuba vuba. Mwabigenje gute? Nyine yagize. Yagize gute? Uri gutinda. Mugire vuba vuba. Yagize gute? Mukore vuba vuba, tugende, muri kudutinza. Vuba vuba. Isoni zabishe. Mwari mu mafuti nanjye murabibona. Twari turi mu nzu. Mwari mu nzu. Ubu ugiye gufungwa. Urumva bitaguteye isoni guca umugabo wawe inyuma kandi nta kintu yakuburanye? Nabonye Afande, ntacyo nakoze, ni ukuri. Nabonye n'impanga yarabarutse ngo uri kuzamura itafari. Ushaka Afande, iri ni kugira ngo itafari, iri ni itafari. Ndebera nawe ngo ndi Twari turi guhahira. kumwe, twari turi kumwe. Imana Humura. yananutse. Tujye mu nzu vuba vuba, murebe ukuntu mwabikoze. Mugende vuba vuba ku buriri. Munyereke uko mwabikoze. None se afande? God have mercy. Munyereke ukuntu mwabikoze.